Rene yari azi ngo niwe wenyine ngo wagira ikiroso, natwe twakimera, bro. Amafaranga iyo abonetse byose biraza. Inshwi. Inshwi. Inshwi disi wakoze kure. Genda gaswe. Nimuvuga ngo ntabwo indi zanyu izi mbizo zirayijyana. Ceceka manuke. Izi mbizo zirayijyana. Ha. Manuka. Manuke, ntabwo ko narushye. Manuka, manuka. Nawe uri kugorana rero. Manuka, manuka. Eh. Manuka, manuka, manuka. Hey. Hey. Oh, rero ubu hano nandikiwe bizu 30 ku munsi, nako ubwo ni mu gitondo bizu 30 na nijoro bizu 30. Zingahe? 30. 30. Eh. Abe no kuzajya umanuka izo nshuro 30. Nyine ubu ngo inshuro zingahe wazibara hagati zingahe? 20. Ni 10, 20 se? Wumvise urukarangwa rw'umugore wanjye? Wowe upfa kunguza amafaranga gusa, nshaka buriya kuzagutekera n'ingurube, sibyo? Kari kureba nk'urupfu si kandi abaye. Mfitanye ikibazo sera. Mukaritasi, ibintu urimo kugenda uteza umuryango wacu ntabwo ari fresh. Ndihagiye, ubwo ibibazo byanyu mfite. Gabanya shida zawe man, imbwazi ngende ndakubwiye ko nariye aka kakaboro nako wagira ngo bagatyaza ubwonko. Ugize ikihe kibazo? Habaye? Amani, wowe ukoresha umutwe uri muri salo gusa se? Waraye uransubiza cyangwa urandana nkaho wagira ngo ni imbwa irimo kunnya mu muyaga? Ubaye ikizi kandi ibintu byose nzi ko biri ku murongo. Ibiki biri ku murongo waraye? Ariko man, nawe wagira ngo ubwonko bwawe wabusize mu rugo, urimo gutembera muri karitsiye. Ufite ideni uyamuhe. Reka isanduku sinye video irihe deni? Utangiye no kongeramo dosiye zo kuntuka waraye. Reka nkubwize n'ukuri, nakuyora wowe. Abantu babariye. Ushaka ko twihagiye, wareka kuduteza ubwenge. Nimba muhaze se, njye umuryango wanjye uzi ukuntu bimeze cyangwa? Se umuryango. Man, reka Ariko manze niba kurabure, mufite reka manze murabure wowe. Niba mufite- Umenye n'ibijya mbere. Njye ntundeye gutya ndindara, urashona? Mbibona, mbibona. Urabona ko ndindara? Mama. Ntabwo utera n'icyuma waraye. Ngaho va hano ngushoneshe, va hano ngushoneshe. Uyu mukaritasi, urumva? Uyu. Uyu nguyu usa nko munsi yo mu kwaha. Yaragiye yinjirira sister wa Chéri, harabura ikizi ngo tugire ikibuno kumushyira muri mood, tugire nyine, ariko nyine nawe wihangane ugire iminota basi nka 20 by'amasaha 9 ugere. Byakazi tu. Iki se? Byagoranye. Chéri, tugire. Buriya reka maze kurangira. Ngo iki? Wagize ute? Narangiye. Hey! Shida. Wagize ute? Byagoranye. Warangije amasegonda 9. Ntibyanjye ntabwo bitinda, nuko byagenze. Mu masaha 9 wirirwa umaza ku nkeke, watangije intambara imyaka 2 yose, wirirwa umbwira ngo umunsi uzamfata, ibintu byose, amasegonda 9. Cyashizemo ngo nacyo cyagoranye. Amasegonda 9, chéri. Nuko nyine bigenze, ibyanjye byagoranye. Wabanje kunsakuriza ngo nguterete, ngo ngutekere teveri igutera imbaraga, uyimazemo amasegonda 9. Ubwo none utayinyweye kari abiri. Banzite. Allô, ni debeni komera cyane mwa. Ariko simwa ko mbonaga nawe ukundaga kurira cyane, bura nawe iyo uri kurira mu mutwe hari igihe wumva ishazemo akantu k'agaserera ukuntu. Nanjye karamfataga. Muri izi minsi rero nje nawe tubyigeho, duhindure indiro, tuje turanyigira. Ariko ubu wakwereka n'indi dirumwa kuri ukubona mu bukwe bwawe ejo bundi uzabuhuze, wareka nkazaza ibyo wari uzarira nkabikuririra, ko nta na invitation wampaye. Urakoze cyane, ariko simwa nk'ubu nanje ko ndiraga kubera nta mafaranga ngiraga, nkawe nk'umuntu ushaka muri Amerika uba kuri kuboroga ubaye iki? Hasoni, reka byuka sha. Hasoni, ubu umaze iminsi 3 utarangije amafaranga y'inzu. Uzajya unye mu nzu yanjye uko uri kubyo ushaka, ibishingwe n'ibyo biruzuye ahantu hose. Ntabwo uba utagize utangije amafaranga y'inzu. Uno munsi ndaguha préavis. Nakubwiye ko ukiza, narakubwiye ngo umunsi wa mbere ugomba kugera mu nzu yanjye, ugomba kumenya ko itariki ugomba kwiyubahiriza n'ibintu byinshi. Ari ngwino, ndabizi urimo. Sasa waramutse. Ni ukuri ibintu mugiye kumbwira ndabizi rwose. Ni ukuvuga ngo ndabasaba byonyine iminsi 3 yonyine. Nyuma y'iminsi 3 ndaba nibwirije. Nta kuntu uje wambaye, urumva? Uko se? Ah, niyo yaba iminsi 10 nta kibazo. Ndi mu nzu. Nta mafaranga ufite? Meze gutya, nta mafaranga mfite. Iminsi 3 niyo yonyine, ntabwo ndi buyirenze. Wari uri mu nzu iri iwawe ni uko wambaye? Ni uko mba meze. Cyane niyo ushaka 10 nta kibazo rwose. Oya, ndagerageza rwose, dore narwaye, niyo mpamvu ntagira ku kazi. Kandi niho mba ntegereje ko bampa uduceri nyuma y'iminsi 3. Ah, birumvikana, urura ariko. Ndakomeye nyine, sibye uburwayi. Mba ngerageza. Sa ubwo mu gitondo ni uko wambaye mu gitondo. Ubwo ndaza kureba ko umeze neza niba urwaye. Ndarwaye. Naho iby'iminsi yaba ni 10 nta kibazo. Iminsi mirongo, ariko ndagerageza gushakira ibiceri byose. Urampamije. Muba mubikeneye. Gerageza. Sawa. Neza kandi urakoze. Ni ikigoryi. Inyana y'imbwa. Ahubwo narubonaga rutumbitse amabinga, wagira ngo wabaye ibivunja ku mabinga. Inyana y'imbwa se shahu. Gicucu. Yarambabaje. Ninjiji yize heza no kwiga ntiyize. Nta nubwo ukizi. Reka reka, ntawe yigeze yiga. Impamvu ari ikigoryi kiri aho ngaho kitagira ubwenge. Inyana y'imbwa Bakizi gusa, kuba. amaheru urugori mbese nta mutima rugira. Tubazane n'ibyo kurya muryoherwe. Urumva? Uruntu rubwiraga bati nyura, rukaba ururaya kubireba. Muryoherwe cyane. Ni igicucu, ikigoryi gusa. Oh, Inyana y'imbwa. Reka dusenge. Okay. Dusenge mwana, dusenge. Maze gutuka umuntu. Mana tubabarire, Mana tubabarire gusiza umuntu. Mana. Yego. Cyakorote ntari ikigoryi. Yego, sasengera ibyo turya mwana. Naribi, ndasenga, tugiye kurya utuntu. Rene yari azi ngo niwe wenyine ngo wagira ikiroso, natwe twakimera bro. Amafaranga iyo abonetse byose biraza. Inshwi. Sufa inshwi. Inshwi disi, wakoze kuna. Genda gaswe.